Indwara zo mu kanwa n'iz'amenyo zikomeje kwiyongera, nyamara zishobora kwirindwa mu buryo bworoshye mu gihe witaye ku isuku yo mu kanwa. Isuku yo mu kanwa ishingiye cyane ku koza amenyo neza no mu kanwa. Ukenera amazi meza, uburoso bw'amenyo butarengeje amezi atatu n'umuti w'amenyo. Ushyira umuti w'amenyo ku buroso, ugashyira uburoso mu kanwa bukoze imfuruka ya dogere 45. Mu gihe woza amenyo, uburoso buhera ku ishinya bukagana ku menyo, ukoze ukoresheje imbaraga nke ukuramo imyanda hagati y'amenyo. Uzenguruka amenyo yose uva iburyo ujya ibumoso, ukabikora imbere n'inyuma ndetse no ku menyo hejuru. Ibuka koza igice cyegereye urusenge rw'akanwa n'ururimi, kuko nabyo biba bifite umwanda. Koza amenyo bimara byibuze iminota 3 kugera kuri 5. Nyuma yo koza amenyo, urinyuguza n'amazi meza mu kanwa, ukabigira inshuro imwe ubundi ugacira. Oza uburoso neza, hanyuma ububike mu gikombe buhagaze kugira ngo urumuri rubugereho. Si byiza kongera gusubizamo uburoso bw'amenyo, kuko bituma umuti urinda amenyo wangirika. Niba wumva mu kanwa hadakeye, ushobora gusubizamo uburoso ariko ukibuka gushyiraho undi muti. Kuba bishoboye, bashobora gukoresha urudodo rwabugenewe dental floss, rwifashishwa mu gukura imyanda hagati y'amenyo, cyane cyane ku bafite insimburangingo prothèse dentaire. Ni byiza koza amenyo nyuma ya buri funguro. Ni byiza kandi kwirinda kuryagagura cyane cyane ibiribwa bifata mu menyo nka bombo, shokora, ibisuguti n'ibindi. Irinda indwara zo mu kanwa n'iz'amenyo, woza neza amenyo no mu kanwa. Ubu butumwa ni ubwa Minisiteri y'Ubuzima ibinyujije mu Kigo cy'Igihugu gishinzwe Ubuzima RBC.